Mukomere cyane ndabaramukije n'umukunzi wanyu mako ndagira ngo tuganire ntabwo mbaganiriza murantunga ariko ndagira ngo mbagezeho aka gahinda naka kababaru kugira ngo mujye mwumva uko abanyarwanda babayeho FPL ntabwo ishaka ko ikora ikibi ngo umuturage avuge iyo ni leta ki nabwe kuba ariya nama diamond nama bandi ntabwo bishoboka FPL ibintu byose ihora iziza abene gihugu Nuko imwene gihugu avuze akarengane yakorewe FPL ahubwo yishyura iki yishyura kumwica nta kindi kintu ikora mwarabibonye kwa Rwigara baravuze bati twebwe twarenganijwe ku mpamvu nini atereka ahubwo tubafunge n'amazuti yasenye mwarabibonye ubwo babagaga wa mwana w'umusore ntabwo njya mumenya kumuvuga mu mazina yiwe yitwa Kamani Dagari Kamani Dugari kumuyumbo mwarabibonye uko cyuma asandiye done yafunzwe azira ko abaturage bari kuvuga kabaro kabo aba nabo rero bo mu majyaruguru ni ikiganiro kibabaje cyane kubona ishyano rivuga ngo cyumaraga iyo yagiye nyamara ababivuze bagafata mu majwi ko yarari gutanga ubutumwa kandi abuhereza abaturage ikibazo yagize ni ikihe niba ubutumwa aheriza abaturage budagomba gukwirakwizwa mu baturage umuyobozi niba ari umutegetsi niba arizo nkegesi wakombye kumenya ko ijambo ryose ariza umuturage ari buhereza undi kuki mugira ikibazo iyo ibyo mwavuze bihawe bisakajwe muri rubanda kuki ari ikibazo kuri mwebwe icyo akaba ari cyo kibazo rero mfite kuri FPL mfite ikibazo kubera iki mutemera ko ibyo mukora rubanda ibimenya ni benshi cyane bicwa ni benshi cyane banyuruzwa mushimuta nyamara muba mushaka ko ngo ibyo mwigisha abaturage babikora babisubiramo kuki wagira ikibazo cy'ubutumwa we wahaye abantu mu ruhame niba atari propaganda z'urwango n'ubwicanyi mukwirakwiza mu bantu kuki batera ikibazo ntabwo ngiye kujya kure iyi bihehe rero nkuko nabivuze nyine iratumara ariko reka mwumva akagahinda makuru yavuye kuri Paxt TV niho nayavanye mwiyumvire namwe ubwo nimbone ikindi ndababwira ikindi mbibutsa niba ukoze subscribe kuri ishano nshyashya hakikisha ko ushyize hamatwi yanzogira uyitere hamatwi itayiteye hamatwi ntacyo ubukoze hakikisha ahanditse ALL cyangwa se ALL ndende ubundi hariya kumpera iburyo utereho amatwi yudateye amatwi rero ntabwo mu byukuri uba ubukoze sincikanwe irobo nta nubwo ari inusu murakoze rero kamba cyari iki kiganiro agace gato ya mwumve uko bimeze
n'inzego z'umutekano zibafite zizabarekura ati ubundi babatwaye bazize ubuvideo ngo bwari bwabereye mu kigo nibwo bazize atari ko abantu banyu bazataha mukomeze mwihangane mutegereze turategereza bigeze ku itariki 17 ukwezi kwa 11 mukecuru aza guhamagara minitere ayihamagaye bamubwira ko abantu bacu batashe ati siko ntabo twabonye bamubwiye ngo tuje kubareza kuri ribu y'akarere kuri bose banyuze bataha ko ari bacupikiwe kwemeza bite yatubwiye ko ariho tujya kubareza tubwo nibo bazi ahantu abantu bari bari twaragiye tujana twaragiye tujya ku karere tubibwira meya meya aratujyana atujyana kuri ribu ajya kubaza ambwira bati ntabwo abantu bataha ubaze mu maboko yacu kandi nta dosiye yabo dufite bati ibyo ntabwo biba meya aratubwira ati mukomeze mwihangane nayo ngiye gukurikirana abo bababwiye ko batashe reka dukurikirane tumenye aho abantu baherereye ubwo byageze aho ubwo turataha dutashye hasigaye bigeze aho duhamagaye tipisi turamaza duti none ko abantu bacu twakomeje kubabura ese ko mwe muzi iyo bari mukaba munabagera twe nk'abantu ba nyir'imiryango nta kuntu byakunda kuba natwe twasura abacu tukabagera batubwiye ati birashoboka aza no kutubwira ko araduha umunsi wo gusura tujya kumureba tugezeyo batubwira ngo ntabwo bishoboka ujya gusura ntabibaho ngo urabwego ntabwo gusura bishoboka turaza turicara turatuza none kugeza umunsi ukurikije gusurana ibyabaye byose umuyobozi w'ikigo ntiyongera guhana cyangwa kuvugana nawe umuyobozi w'ikigo icyo nzi n'abarimo bakoranaga na bari abagenzi babo nibo bamumagaye bambwira ko yababwiye ko bari abarimo bakiriya kigo tugiye runaka nibaza bazasubira mu kazi nk'uko bisanzwe niko yababwiye hari icyo nyiraho mukecuru icyo nakongeraho ni uko nyine twababajije bakatubwira ngo abantu bacu ngo baratashe ubwo tugiye ku karere baratubwira bati abantu banyu ntabwo dufite ubwo rero ibyo tugakomeza kubigiraho ikibazo kutubwira ngo kugomeza kuducuragiza batubwira ngo abantu baratashe bataratashe ntibatubwize ukuri akaba ari cyo kibazo mfite ikindi nyina wabo yari umwana rwose pe ntihereye nanjye n'imicuro kiriya kigo yari yagikoze mu myaka ingahe agenda ataha ariko nanjye byangezeho ngo barabajyanye barabafunze yemeza ngo yakoze ayahe makosa mbese niba baranabajyanye ko abandi babafunga barakoze amakosa agarenze niba uri imiryango ikamenya ngo bafunge iwawe ni ukubera iki two batujyanira umuntu bakamufungira ahantu tutazi nibura bamufunga imyaka bashaka ariko imiryango ikamenya ngo bafunge njye ni icyo kintu kintera ikibazo nibura abagiye bati tubashyize ahantu muje kubasura umva byanezeza mubonye ubundi bakamubona ijambo ryanjye ni ryo afite ikosa batubwira bati yazize iki tukamenya icyo yazize bose bakavuga bati icyo yafungiwe ni iki tukamenya ngo ni kiriya ni gara amakosa yakoze tukamenya ngo none arahagana hehe n'ibintu byamunasura
Nego kuna mwe mbuze kwa mahali chumwa shaku fuga. Na uri nyirakuru. Uya nubu lechari uwe. Nara mwe zenda mweka. Kari kumwana wanji kugira ngo. Asho kaje na tasi ya kugaruka. Kani mwuri kini. Chamu babamu zani. Akiruwa ikini ya kozi. Mwishu mwumu. Arabone kakakandi bakamugira. Ariko none kugeza no hari namu. Ni njuruja mjaje. Nange ndi musaza wa umutiki wa Fabrice. Fabrice musaza wawe. Yara mwaje cyane kumubura. Cyaka ikintu yakoze ndakibura. Niba yarishe gutukaba twamubona wenda. Bakamukatira wende tukamubona. Nasaba aba babikurikiranye bari gufasha na babyeyi badufashe bose wenda tubona aho bari wenda byibura tubabona gusa wenda tubona ngo bari aho ngaha wenda tubabona murakoze ku bitekerezo byanyu. Mwabyumvise rero mwabyumvise ko abantu baravuga bati nubwo babafunga Burundi igitekerezo cy'umwe ati nubwo babafunga Burundi tariko bakatwemera kugira gute kubasura undi ati byibura nubwo batwereka aho bari ati nabisha abantu kubaboneka ndababwiza ukuri ko ikibazo ntabwo cyoroshye kuri FPL nibyo murambwira abantu nkivovota nkabura uko ngira ariko wajye kumva umuntu igitekerezo azanye igitekerezo cyo gushyikirana kwagazanya na FPL ubu ni ububwa dufite ubu ni ubugwari ntabwo twakagombye kwinginga FPL urugiko rw'abanyarwanda rurenga ukuntu rungana ariko wababwira nyabona muhaguruke mwirwaneho ahubwo bakajugumira turiya ni kandi umuntu abica buri munsi muzabyemera uko bakoze ku mutibwiraga ko bagakozeho ikindi iyo bibagezeho niho twibuka nuko nyine imana ibirimo mugani wa Gisovu imana ikayibere muri zinzira ariko abantu bari kugira ibi bintu gutya ntiwasanga barandarangije no kubica nyine bari ntabwo bakina bariya ntabwo ari abantu n'uducitani nkuko nabibabwiye ntibakina ahubwo ikibazo gihari nuko batigeze bitegura ko ibi bihe bizabaho ndababwiye ngo muhagarike aho ngaho uwari uzi ko agiye kwica umuntu akakanya mu nyumva muhagarike naho ubundi hari igihe imbabazi zitazabaho mwakoze ibyaha byinshi cyane bibemera namwe gukatirwa ubwo gupfa mwakoze ibyaha byinshi cyane umuntu atacirwa urubanza rwose bavuze nti runaka yaciriwe urwo gupfa kandi bakabica kumugaragara izuba riva ku bintu mukora ni ugutera abanyarwanda agahinda nta kindi jyebo rero ndumva inama nababwira nimwe mushatse imibare yabicwa mu yigabanya kakanye nabo mufunze bose abo mwaraye mushimusa mwashyize mu buvumo tutazo mwashyize mu ndacyo mwashyize hehe nimushake mubareke ko byanze bikunze bizamenyekana kandi kindi ntambazi zizabaho ibintu by'imikino by'abantu kujyahura batakamba bapfukama bagira gute basenga umwicanyi ntabwo bishoboka ibindi bya byose murashaka guhumiriza ariko umwicanyi reka kubuza abantu uburenganzira bwabo gukora ibyaha ushatse ngo abantu ntibaze kuvuga nuvuze akabakoze cyano cyo ntabwo ari igihugu rwose ntabwo ari igihugu ndumva nabarekera aho ngaho nshuti zanjye noneho nkabaha aka kaziki nkakabahereza ubundi namwe muka kanyuguta ni kuki mugendera muri ntibucya ni ako umukunzi wanyu mako ngako sigare nako ubundi mbasezereho garangiye bye. Kuki mugendera muri ntibucya abantu b'abagabo kuki mwarara muri ntibucya
kimwe